turiho mu gihe igihe ngirakamaro cyane muri gahunda y'Imana ubwo turimo kandi twakomeje kwakira ijwi rituje ijwi ryituze ijwi ry'umwuka wera rinyuze muri marayika message we ariwe akoresheje iryo jwi yaraduhamagaye dukusanyiriza hamwe kandi twamaze gushyirwa mu gisekuru kiwere ikomeza imfuruka kandi muri kino gihembwe cya kane aricyo gihembwe cyo kongera kugarurwa kw'igiti cy'umugeni ari byo byatangiye kirya gihe mu gihe cya ruteri nyuma hakurikiraho Israeli cyari gihembwe cya kabiri nyuma hakurikiraho Pentecote aho ni muri Laodikia ndetse naho aha kane ni mu gisekuru kiwere ikomeza imfuruka mu gihe cya Eliya mbere Eliya yabanje kumva umuyaga mwinshi wa serwakira ibyo ngibyo mwene data William yabyanditse aho ku ruhande mu butumwa bwitwa ese urakora iki hano nuko we aho ngaho niho yanditse muri piramide ngiye kubabwira ibyo yanditse nyuma yaho ndaza kubasomera n'ibyavuzwe na mwene data Branham icyo gihe yanditse igihembwe cya mbere cy'uko kugarurwa kw'igiti cy'umugeni aho ni mu gihembwe mu gice kirebana na ruteri aho yaranditse ngo umuyaga mwinshi serwakira naho mu gihembwe cya kabiri aricyo gihembwe cya Israeli mu gihembwe cya Israeli yandikaho ngo umutingito naho mu gihembwe cya gatatu yandikaho umuyaga rero muri ibyo bihembwe byose Eliya yarasohokaga kareba ariko umwami ntabwo yabagarimo ari aho ngaho ariko igihe yasohotse byashyitse mu gihembwe cya kane nibwo yumvishe ijwi rituze ijwi ryituze aho niho Imana yari iri murumva yuko ibyo birashushanya ahera ahera cyane ku rusengero rw'umwuka rwa Kristo aricyo gihembwe n'igisekuru twebwe buri wese muri twebwe yagenewe kubamo kubera yuko ntago tukiri mu bihembwe byahera ahubwo tugeze ahera hahera cyane muri buno butumwa ndimo gusoma aho ngaho niho harimo ibyo ngibyo yanditse ahangaha imbere muri piramide piramide yashushanyije amaze kwishushanya yandikamo imbere ibyo bihembwe arabitubwira kuri runo rupapuro rwa 11 muri kino gitabo ni mu butumwa bwitwa ngo ese urakora iki hano aravuga ati Eliya yarategereje yari umuhanuzi ibyo yarabyumvise ariko ntabwo yagiye kugereranya ububyutse n'ubundi bwose bwari buhari ntabwo yagiye gushaka ihema rinini cyane mu gihugu yari arimo nta nubwo yagiye gushaka gahunda porogaramu ya televiziyo uko byabimeze kose nk'uko twabyita urwo rusaku rwose kandi Amerika niyo iryozwa gutega amatwi urwo rusaku rwose tunezezwa n'urusaku ariko Imana ntabwo yari iri muri urwo rusaku uko wabikora byose wabyubashye wabihaye icyubahiro uko byabimeze kose Imana ntago iba mu rusaku igihe nasomye urupapuro rubanza ruvuga kuri Eliya ndetse n'ibyo byose ndetse nasoma n'urupapuro rwa 10 kugira ngo mwumve ibyo agenda avuga kugira ngo mutahure ibivugwa na mwene data Branham ariko byari kugira ngo ntabasomera byinshi niyo mpamvu nifuze guhera aho ngaho mu byo mwene data Branham yavugaga ariko ni byiza ko nabisoma byose kugira ngo mwumve ibyo arimo aganisha aho mwene data Branham akomeje avuga ati urwo rusaku rwose kandi Amerika niyo ifite icyaha cyo gutega amatwi urwo rusaku tunezezwa n'urusaku ndimo ndasubiramo ibyo nari nasomye ariko Imana ntago yari iri mu rusaku uko wabyubaha ukabikora ubyubashye kose Imana ntago iba mu rusaku iyo bigenda bityo nka kwakunda abanyafurika bavuze ingoma zawo zisakuza aho niho wakumva urusaku n'amaritima atandukanye ariko Imana ntago iba iraho ngaho kandi twebwe twagize umuyaga wa serwakira yandikaho rimwe umuyaga wa serwakira ndetse n'undi muriro w'uburyo bwose yandikaho 3
gatatu umuyaga yandikaho kabiri umutingito nyuma yandikaho n'igembwe cya gatatu umuriro ndetse twagize ubyutse bukomeye bumeze nk'ibyo byose ariko Imana ntago yari ibirimo iza kuba ibirimo iba yarigaragaje naho nyuma y'ibyo byose nyuma y'igembwe cya mbere cya kabiri n'icya gatatu haje ijwi rituze ijwi ryituze kandi rituje yandikaho ngo ijwi rituje kandi Imana yari iri muri iryo jwi mutega amatwi bino bintu byiza cyane Imana yari iri muri iryo jwi nuko rero wowe uribuka mu gitabo cy'imirongo hari ibyo atubwira ngaha aho atubwira ko hari igihe kizagera ubwo ijwi rizajya ryumvikanira mu mabafure ibintu nk'ibyo no kuvuga ngo iryo jwi muri kino gihe cyiherezo mu gisekuru cy'ubukomeza imfuruka nkuko byerekanwe kirya gihe iryo jwi ryituze ariyo ryumvikaniye mu gihembwe cya kane cyo kwigaragaza ubwo hari hamaze kurangira imiyaga ya serwakira nyuma y'imitingito nyuma y'umuriro haje kumvikana ijwi ryituze iryo niryo jwi ryo mu gukurura kwa gatatu rizaba ririmo ryigaragariza muri icyo gihembwe aho ni mu gihembwe cy'umusozo ni mu gihembwe cy'umusozo wo gusozwa kwiyerekwa ryihema kandi byo ngibyo bizaba birimo bitangirira mu kintu cyoroheje nuko nyuma yaho bizagenda bishyike mu gihembwe ubwo kwigaragaza kw'imbaraga z'Imana bizigaragariza mu mwuzuro birimo bibera aho ngaho aho hantu hahandi mwene data Branham yabonye ari mu kumba gato k'imbaho hari ikintu kizaba kirimo kiba kizatuma iryo jwi ryituze riba riraho ngaho kandi rihigaragariza iryo jwi ryituze ryakomeje kuba n'ubundi rihari kuva mu gutangira kugisekuru cyacu kiwe rikomeza imfuruka riri muri marayika umwami Yesu Kristo William Soto Santiago ari we mu kwigaragaza kwe mu kugaragara kwa marayika wari utandukanye n'abandi yatangiye guhamagaza ijwi rikomeye ry'impanda akusanyirizamo intore zose akoresheje iryo jwi rituze ijwi ryituze ijwi rituje aho ni imbere muri icyo gihembwe aho yari masoreza kuza kwe anga akomeje avuga nyuma y'ibyo byose humvikanye ijwi rituje yandikaho ngo ijwi rituje kandi Imana yari iririmo ibyo nibyo ndimo ntekereza uyu munsi wa none inshuti zanjye oh uyu munsi tunezezwa n'urusaku rwinshi ariko Amerika ikunda urusaku mwumva ibyo bakora mwitegereza ibyo bakora bacana ibiradio byabo bakazamura ibivorime byinshi bakumva ritme za rock na roll n'izindi ritme zitwa boogie woogie William yandikaho ngo Amerika ikunda urusaku bakunda n'ibyo bintu byose bagashyiramo volume nyinshi cyane kugeza ubwo byamena umuntu amatwi urwo n'urusaku iminsi yose kandi mu itorero tuvuza impanda tukavuza amapende tukasakuza tukirukanka tukamara igihe kirekire dukora ibyo ngibyo ibyo ntago mbirwanya ariko se Imana nihe yari iherereye muri ibyo byose ese niki cyabashije gukurura Imana dore twiciyemo ibice twiyita assemble de Dieu twiyita itoro ry'Imana itoro rya Pentecote bashyize hamwe ibyo byose ndetse n'utundi tudini duto twose ariko Imana ntagiri muri ibyo ngibyo ni byabanjirije Imana mbere y'ukwiza ibyo ni nk'ikimenyetso igiye weho ubonye aba bose bita abakristo uyu munsi wa none abantu bajya mu rusengero bakabaho ubuzima rwose bwo kwiyeza ariko baza bagahakana gukira indwara n'imbaraga z'Imana bakazihakana ibintu abo ngabo ibyo byose bakabyita ubufana no gukabya ibyo ngibyo ni nk'ibiteguza n'ibimenyetso nkuko mwene data Woods uko babyita ntago ibyo ngibyo ni nk'umurundo w'ibikoresho uko babyita ni ibintu byo hanze Imana izanwa no kubaka inyubako yayo gusa icyubahiro kibi cy'Imana ibyo ngibyo byabo ni ibintu barundanyije ariko bizatwikwa bizarimburwa rero twebwe muri kino gihe tugomba kuba nka kwa kundi Eliya yari ameze kirya gihe
muri kwa kundi yahuye n'umwami kirya gihe agahurira nawe muri ryajwi rituje muri cya kivugirizo ha handi hatari urusaku no kuvuga ngo ni mu gusozwa kwituze ryabaye mu ijuru ubwo abamarayika bose abaserafi abakerubi bose bahagaritse gucuranga no gusingiza no kuririmba ibyo byabaye mu kumenwa kw'ikimenyetso cya karindwi bibera mu ijuru haba ituze nk'iry'urupfu ariko hari ikintu cyarimo gisohorezwa ku isi rero ubwo bwiru ni ikintu kitari cyarigeze cyandikwa Yohana yabujijwe kubyandika ndetse icyo gihe marayika yabwiye Yohana ati igihe Branama bivugaho aravuga ngo Yohana ibyo bireke ibyo bishyireho ikimenyetso byabasitaza ibyinshi muri bino byanditswe byagiye bisohora mu buryo bw'igice ariko muri kino gihe bizasohora mu mwuzuro wabyo wose ni ukuvuga ngo ukumenwa kw'ikimenyetso cya karindwi mu ijuru byagombaga kuba birimo bigaragaza igihembwe runaka imbere mu itorero aribwo hagati mu iyobokamana rya Gikristo nabo ubwabo batigeze bamenya kabone n'intore ubwazo umunsi kundi zikaba ziri muri uko gusozwa kw'ibyo Imana irimo isohoza ibyo byose bikubiye mu kimenyetso cya karindwi hano ku isi ariho mu gusozwa ko kuza kwe muri kino gihembwe cya nyuma kandi akaba arimo wagenda ibyo birimo bigenda bisohorera imbere mu itorero ry'umwami mu ntashyo nzaboherereza wenda kwa gatatu cyangwa se kwa kane cyangwa se mu giterane cyo kwa gatanu aho niho tuzavuga mu buryo burambuye uguturika kw'ikimenyetso cya karindwi guturika kwinshi kw'ikimenyetso cya karindwi n'ahantu hatandukanye yagiye avuga akandika n'ibintu bitandukanye nagiye mbibona mu butumwa butandukanye ariko aho yabyanditse mu buryo bweruye bwumvikana neza ariho kimwe nk'uko mu bindi byose yanditse twagiye dusoma byaradufashije cyane by'ukuri kugira ngo dusobanukirwe kino gihembwe ubu ngubu turimo ni igihembwe ubwo duhangana tukinjiramo mu guca bugufi kubaha ndetse no gutinya Imana kandi no gushimira Imana mu mbabazi ze ko yadusigiye bino byose bigahabwa intore zose kugira ngo kwizera kwa buri wese muri kino gihe cyerezo tugere mu kwizera gutunganye kugira ngo uva bidatinze duhindurwe no kuvuga ngo uko guturika kwinshi kw'ikimenyetso cya karindwi nkuko abivuga aho ngaho mu gukura kwa gatatu ni ku murongo w'icumi mirongo itanu na karindwi mu gitabo cy'imirongo aravuga ngo gukurura kwa gatatu kuzaba kugenewe abari b'abanyabwenge itorero aribo bapfapfa ndetse gukura kwa gatatu kugenewe n'abazimiye n'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine ni ukuvuga ngo muri kino gihe uko guturika kwinshi kuzaba kurimo kugenda kugaragara mu buryo busesuye kandi kuzagaragaza ingaruka zitandukanye ariko guturika kwinshi kw'ikimenyetso cya karindwi bizagaragarizwa muri buri muntu wese mu biremwa abantu abazaba batuye hano muri kino gihe cyerezo aribo bazagenda buri wese yigaragaza akajya mu itsinda agenewe niyo mpamvu tutagomba kujya impaka cyangwa se ngo tugirane amacakubiri na cyangwa se ngo tujye impaka ku ijambo n'umuntu wari wese kubera yuko ntago twese turi intore ntago bose ari intore nuvuga ngo bamwe ni intore zo kuzamurwa abandi ni intore zo kunyura mu kaga gakomeye abapfapfa abandi ni intore zo kuba batizera ndetse abandi ni intore z'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine abaheburayo buri tsinda ryose rigizwe n'intore zabugenewe abo nibo bagomba kugenda buzuza itsinda buri muntu wese abarirwamo niyo mpamvu tutagomba kujya impaka n'umuntu uwo ari we wese ahubwo uko bimeze ni ukugerageza kugira ngo umuntu ibyo adasobanukiwe asenga Imana umuntu agasenga Imana kugira ngo Imana imukingure gusobanukirwa nuko babandi ku mugaragaro cyangwa se batangiye kurwanya ibintu ku mugaragaro icyo twasaba ni uko Imana yabagirira imbabazi kubera yuko abo ngabo bazaba barimo binjira mu murongo bazaba barimo binjira mu gihembwe cyo kurenga umurongo
kandi ibyo ngibyo biteye akaga kubera ko izina rye rihera ko rigasibwa. Ndetse wavuga uti ariko se wehe urinde wo kuvuga ko umuntu ari umupfapfa cyangwa se ari intore? Ibyo bigaragazwa n'imirimo kubera ko umwana w'Imana, intore y'Imana, izaba yunze ubumwe na gahunda y'Imana muri buri gisekuru na buri dispensation. Kandi niba hari icyo intore idasobanukiwe, iraceceka igasenga Imana, Imana ikamukingura gusobanukirwa. Mwene Data buriya yaratubwiraga ati ibyo mudasobanukiwe ubu ngubu niduhindurwa, nituhindurwa nibwo tuzasobanukirwa byose. Icyo gihe tuzaba dufite conscience ebyiri ziri hamwe, Imana izadukingura gusobanukirwa mu buryo bwagutse. Wenda ibintu tuzagenda tubisobanukirwa, ibyo tudasobanukiwe muri uyu mubiri nuko Imana yari yarabizigamye kugira ngo tuzabimenye twahinduwe. Nitumara guhindurwa rero tuzamenya ibyo byose. Iteka ryose hazaboneka ikintu Imana izahisha, igihishe ikizigamira abantu kugira ngo hatabaho kwigana. Nkuko bimeze mu kuzura kw'ihema, hariho ibanga gusa rizamenywa n'igikoresho cy'Imana. Igikoresho Imana izabira imikoresho, uwo niwe uzamenya iryo banga. Ntago intore zizakenera kubimenya. Ntimwumva? Niba badasobanukiwe uburyo ibintu bizabirimo bigenda, icyo bazakora ni ugusenga. Ntago bazanegura nango bavuge ngo ibi ntago ari byo, ngo ibi ntago mbyizeye kuko ubu buryo birimo bikorwa amatari bwo. Hoya, intore izasenga Imana ati nubwo ntasobanukiwe bino, reka nsenge Mana muri gahunda yose umfitanye, umfitiye uzagenda unyingura gusobanukirwa. Mwumva? Ariko umupfapfa abapfapfa ni umuntu uzaba ari mu murongo wo kwigira, wo kwigira icyo atari cyo. Ibyo ibintu byose azabitezaho ikibazo abyibazeho, ariko bizagera umwanya ubwo buri muntu azamenya itsinda barirwamo, kandi buri muntu nawe azamenya itsinda barirwamo, natwe tuzarimenya. Icyiza no kuba umuntu uzamenya ko azanyura mu kaga gakomeye, icyiza yakora ni ukwifatikanya n'intore. Ibyo ngibyo yarabitubwiye mu myaka yatambutse ati umuntu wamenye ko azaca mu kaga gakomeye, icyiza yakora ni ugukora yunze ubumwe n'itsinda rizagenda atari ukubarwanya. Rero ibyo ni ukuri kwa Bibiliya, yaba mu byanditswe byera kimwe no mu butumwa bwa mwene Data Branham, kimwe no mu butumwa bwa mwene Data William. Kandi uko kuri ntabwo tugomba kuguhakana, ni ukuri yego kubabaza ubugingo bwacu kubera ko bose ni bene Data, abo Imana yahamagaye nabo. Niyo mpamvu kino kimenyetso cya karindwi gikora kuri ayo matsinda yose, ni ukuvuga ngo kuno guhamagara, kuno gukusanyiriza hamwe. Niyo mpamvu havuzwe ati nimukusanye bose mu gihe cy'isarura, ni ukuvuga ngo mu gihe hakusanyijwe bose, aho ngaho hakusanywa ibiri mu murima byose, ariko nyuma hagakorwa ugutandukanya. Ni ukuvuga ngo bikorwa n'ubu butumwa, ubutumwa buhamagara intore, aho hinjira abapfapfa, abigira, abizera, abatizera, abo bose barinjira. Abatizera bagenda hakiri kare barihuta, ariko hari itsinda risigara kugeza ku iherezo. Rero muri kino gihe nibwo harimo hakorwa ugutandukanya kw'abazazamurwa n'abatazazamurwa. Buri wese azagenda yigaragaza ndetse n'itsinda barirwamo. Ni ukuvuga ngo rero iki ni igihe ubwo tugomba kuba abanyakuri, kandi tugomba kureba muri kino gihe tukarebana ibitekerezo cyangwa se tukarebana amaso yo kwizera, tukarebana ibitekerezo byagutse, tuzi yuko ari igihe cyo gufata icyemezo, igihe ubwo buri wese muri twebwe azakera azakira ibyo ahirimbanira. Uhirimbanira guhindurwa azakira guhindurwa. Niba wowe uhirimbanira kwinjira mu kaga gakomeye, wemere ibinkubwira, ntawe uzigera kubuza kwinjira mu kaga gakomeye. Ni ukuvuga ngo iki ni igihe cyo kuvuga no kubona imbona nkubone ibyo Imana irimo ikora kandi izakomeza gusohoreza mu itorero ryayo. Nuko rero mube mwiteguye, kandi nongeye kubibasubiriramo atari mwebwe mbibwiye gusa ndimo mbwira ibi, ahubwo n'abazanyumva bose. Ibyo mudasobanukiwe aka kanya, ibyiza senga Imana kugira ngo Imana igukingurire gusobanukirwa. Niba atari muri uyu mubiri bizasobanukirwa mu wundi mubiri,
rero nibwo tuzasobanukirwa iby'Imana izaba irimo ikora muri kino gihe. Benshi wenda baratekerezaga bati nimbona nimubona aje akatubwira ibirebana n'ibyago inzabya z'umujinya n'impanda, nimbona William nibwo nzizera, kubera ko muri ubwo buryo birimo bisozwa gutya ibi ntago mbyizeye ntago byabari byo. Rero mwene data William munazana nabera icyo giye ni giye cyo kumubona kugira ngo duhindurwe. Murumva ko aha hari ikintu ndimo mbabwira kingira kamaro cyane. Rero igihe azaza nka kwa kundi Yesu nawe yaje kirya gihe, igihe yanyuze ikuzimu akaca mu gituza cya Aburahamu akabona kuza hano yiyeretse benshi aho ni nyuma y'umuzuko we, icyo gikorwa cyabaye kizaba kirimo kinaba muri kino gihe cyerezo. Icyo ni igihe ubwo gahunda y'Imana yose izaba yarangiye. Nuko bo nibakirya giye barategereje mu cyumba cyeje kugira ngo bakire umuganura w'umwuka. Nuko uvuga ngo rero mu gutegereza mwene data William ibyo ni ukugira ngo duhindurwe, ntago ari igihe ndetse nta nubwo hasora ikintu kubera ko tuzaturimo twizera kongera kugaruka kwa wawundi, ariko ntago ariko bimeze. Imana muri buri gisekuru no muri buri dispensation igihe Imana yabaga itwaye message ikifuza yuko yakongera gutuma uwo mwuka w'ukozi wari umurimo, ikimana ikora ituma uwo mwuka ikawushyira mu wundi muntu undi mubiri. Niko byagenze muri buri gisekuru na buri dispensation iteka ryose yabaga ari Imana yatumye ubukozi bwari muri wa muhanuzi yabanje gutuma. Igihe yatumye Elisha ntago yatumye mu mugabane mu migabane ibiri ya Eliya, ntago yatumye Eliya Eliya w'umutishubiti ntago ari we yatumye, yatumye undi mubiri witwa Elisha ariko afite umwuka n'ubukozi bwa Eliya. Igihe haje Yohana Umubatiza ntago ari Eliya wagarutse muri wa mubiri wari waragaragara imyaka 100 yatambutse, ahubwo haje undi mubiri wa kimuntu. Rero no muri kino gihe cya none twebwe ntago twibazaga uburyo William azagenda, ariko Imana muri gahunda yayo igihe Mose yahinduye gahunda y'Imana ibyo byo nabyo wenda ahandi haraho yabivuze yarabimbwiye ndetse nabonye aho yabigaragaje nka kwa kunda abantu bavuga ngo byari muri gahunda, William aravuga ngo ntago byari muri gahunda. Murumva yuko aho yarabyanditse naranabibonye aho yabyanditse ko ndetse nabonye aho yabyanditse yaranditse ngo Mose yarogoye gahunda y'Imana kubera umujinya we. Ntimwumva rero Imana muri kino gihe ntago yari yaragennye ko mwene data uriya amazagenda, kubera ko kuza kwa kabiri ntago byari ukugira ngo azabambwe, ahubwo byari ukugira ngo azasoze ugusozwa kw'ibyahisho 11 aho kwiherezo ry'ubukozi bwe bamwica. Ariko icyo gihe twavuga ngo byarahindutse kubera ko ntago ariko byari biri muri gahunda y'Imana, ahubwo byatumye azana ubutumwa bw'igisekuru cyo rekomeza imfuruka nk'uko bwari bwaragenwe mu mutima w'umuhanuzi. Yarabimenyekanishije kandi koko yamenyekanishije ibyagombaga kuvuga byose ibyaganishagaho kugeza ndetse no gusozwa kose byose muri rusange. Wowe uneza amatwi wavuga uti ariko ni mwene data uriya mugomba kuba arimo abikora, yego niwe n'ubundi, ariko mu kuba Mose yarahinduye gahunda y'Imana aho uwo musozo wa nyuma nibwo uhera kugahinduka ubwiru. Kugeza ubwo uko bigenda bisora nibwo tuzagenda dutahura uko Imana yari yarabigennye noneho muri iyo gahunda yayo. Umuntu yatekereza ati ariko si icyo gihembwe noneho cyaramucitse ntabwo yagisoje. Oya, none se Imana kwiherezo yakagombye kubisoza irya? Imana yari ibizi byose kandi Imana ibera hose icyarimwe imenya byose, yari yarabigennye isi itararemwa. Ni ukuvuga ngo ibyo yari bifite muri gahunda yarabikemuye. Iteka ryose gukura kwa gatatu kugomba gusohora mu iyerekwa ry'Imana ndetse n'ibyo byose bigasohora, kuko byose byari bifite uburyo bigomba gusozwa. Nyuma yaho Mose yakoze izo mpinduka za gahunda y'Imana agakubita urutare, rero aho ngaho hahise hateganywa ibigomba kuba mu gihe cyerezo, ubwo hagomba gusohozwa ibi byose byasezeranijwe, uburyo inkingi y'umuriro izaba iri mu itorero ry'umwami mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka mu gasongero, aho inkingi y'umuriro
izabiri mu ihema rinini Grand Carpa Cathedral mu kumba k'imbaho aho hagatangirwa kwizera ko kuhindurwa no kuzamurwa ibyo byose Imana yari yarabiteganyije muri gahunda yayo mbere y'igihe byari byarakemutse ibyo izakora ku iherezo rya gahunda y'Imana ariko uburyo Imana izabirimo ibisozamo ni uburyo buri wese mu ntore z'Imana agomba kubibona ariko akabirebera hirya y'inyegamo akareba hera hera cyane tugomba kureba hera hera cyane twareba hera hera cyane hirya y'inyegamo aho niho tubona abakerubi babiri bari mu rusengero nka rwa rundi rwa Salomo urusengero rw'ibiti by'imyerayo imyerayo isigirijwe zahabu kandi zahabu ishushanya ubumuntu kandi gashushanya ubumana ibiti bishushanya ubumuntu zabigashushanya ubumana no kuvuga ngo muri uwo mubiri wa kimuntu niho Imana igomba gusoreza umusozo w'ikimenyetso cy'akarindwi muri uko guturika kwinshi kuzakurimo kwigaragaza kwigaragariza mu matsinda ya nyuma ariyo azakorwaho nuko guturika kwagaragarijwe muri cya giturika cyajugunywe mu kirere rero ibyo byose bikubiyemo uruhererekane rw'ubuhanuzi bwinshi cyane kandi ubwo bwose uko buzagenda busora umuntu niko azagenda asobanukirwa impamvu y'ibi byose birimo biraba muri kino gihe cyanone kandi bizasohora mu buryo buciye bugufi ariko buciye bugufi cyane nkuko yabivugaga none ubu nibwo tubisobanukirwa cyane kuko yavugaga ati ni mutaba maso bizabanyura hejuru kuko bizaba ari ibintu biciye bugufi cyane kugeza ubwo inshuro nyinshi twavuga tuti ariko se ni gute Imana yasoza uyu musozo wose muri ubu buryo ariko Imana ijye gukora ibintu bikomeye cyane Imana ni kubigenza Imana ni kwimeze n'umuremyi w'amajuru yose n'isi kandi niyo muremyi w'isi n'isanzure n'aba hose nuko byayinejeje kubisohoza muri ubu buryo buciye bugufi mu guca bugufi cyane igasohoza umusozo wa gahunda yayo kandi mwitegereze cyane ibintu bikomeye Imana igiye gukora gukuraho ubwami bw'umwijima ubwami bw'abanyamahanga ubwami bw'inyamaswa igiye kubikora mu buryo buciye bugufi nuvuga ngo imbaraga z'Imana zirakomeye kugeza ubwo ikoresheje akantu kagaheha cyangwa se umuyaga yahera ko igakora impinduka zikomeye rero mutahure uburyo muri rya jwi ryituze ijambo rivuga bikaba mu gusozwa kwa Mariko 11 ahandi havuga ngo ubaye wagira kwizera nkuko kabuto ka sinapi wahagarara gusa ukoresheje kwizera ko kabuto ka sinapi ukabwira umusozi ngo vana uje hariya kandi byaba rero umusozi ushushanya ubwami nuvuga ngo hakoreshejwe ijambo rivuga bikaba rinyujijwe mu bukozi buzabuhari muri kino gihe cyerezo hazakurwaho ubwami bw'abanyamahanga hazakurwaho ubwami bw'abanyamahanga uwo ni umuyaga w'ibisasu bya kirimbuzi bizakuraho ubutegetsi bwose buveho kugira ngo Imana yimike ubwami bw'ubwiza bwa Mesiya umwami ari bwo bwami buzimikwa mu ngoma imyaka 1000 nyuma yaho bukomeze no mwiteka n'iteka ryose no kuvuga ngo ikintu gikomeye cyane nicyo Imana igiye gukora kandi nicyo kizasitaza habe ndetse n'intore ubwazo no kuvuga ngo bo ntago bazasitara ahubwo bo bazizera ibyo badasobanukiwe bazavuga bati mwami ntago nsobanukiwe byinshi ariko nizeye ko ari inkingi y'umuriro iri mikora muri kino gihe cyerezo kandi jyewe mbyizeye n'umutima wanjye wose kubera yuko ndifuza guhindurwa ndifuza kugira kwizera ko kuzamurwa bazagundira ijambo bazagundira ubutumwa bazagundira ibirimo biravugwa byose niri ijwi rituje ijwi ry'iherezo rituje kandi ntago hazabaho urusaku muri nk'ibyabaye mu bihembwe byabanje mu gihe cya Ruteri w'Isirayeli na mwene data Branham ahubwo bizaba ari igihembwe cyituze n'igihembwe kitazaboneka mu rusaku rwinshi ahubwo azaba arimo humvikana ijwi ry'Imana ijwi ryo guhinda kurindwi kw'inkuba ari ryo rizaba arimo ritanga kwizera ko kuzamurwa kwizera ko guhindurwa turi mu gihe cy'ingirakamaro cyane ariko ntago dufite amagambo yatuma tubasha kubwira Imana uburyo yatugiriye impuhwe buri wese muri twebwe yarangiza ikadukura
inyegamo imbere ikatwemerera kubona hera hera cyane tukabona umurimo wose uri mukorerwa aho ngaho imbere. Rero nabasaba ko mwasengera cyane mwene data Miguel ndetse nanjye ubwanjye musengere musengere n'abakozi b'Imana bose ndetse namwe hagati yanyu musengerane mukundane hagati yanyu kandi uko niko Imana izakomeza kuduha imigisha kandi Imana izaduha umugisha niko mwene data Abraham avuga mu ijambo ryagenewe umugeni icyama Imana ikaba umugisha kandi Imana barinde unyihanganire Anibal ko natwaye igihe kirekire muri zino muri kino kiganiro twarimo tugirana kirebana naye masezerano yose y'ibyo Imana irimo irakora muri kino gihe mu buryo buciye bugufi kandi dusobanukirwe yuko ubwiza n'icyubahiro ari iby'umwami twebwe gusa turi ibikoresho bye twebwe twishyize mu biganza bye tukamubwira tuti dore ndahangaha dore ndaha mwami bari giye ukoresha uko wifuza kunkoresha kubera ko icyubahiro cyose uko cyakabaye cyo mu gise kuri cyubahiro ikomeza imfuruka ni icyubahiro cy'umwami icyubahiro nike icyubahiro kizagaragarira hariya muri uko kwigaragaza igihe hazagaragara abantu bazaba batangiye gukira ntihazagire umuntu wigwiza w'icyubahiro ahubwo icyubahiro kizaba icy'Imana. Nuko twebwe nitwakira uko gukira k'uyu mubiri ariko gukira mu buryo bw'umwuzuro twebwe ntago tuzaba turwaye ahubwo tuzakira umubiri w'iteka ryose n'ugukira kw'iteka ryose aho niho ubwiza n'icyubahiro bizahinduka iby'umwami ubwo nibwo icyubahiro tuzakimusubiza kuko bizizaba ari za teofania zizaza mu bwiza zihereko ziduhindure nuvuga ngo iteka ryose icyubahiro kizahora ari icy'Imana icyubahiro kigeretse ku kindi nuvuga ngo Imana niyo ikwiye icyubahiro cyayo bwite. Imana ibampere umugisha kandi Imana ibarinde. Ndabashimiye cyane ku bw'aya mahirwe mwampaye yo kubasuhuza ngo magezeho izi ntashyo n'iri jambo ryo kubatashya mwese mwebwe mwese. Imana ibahe imigisha kandi Imana ibarinde. Ndabashimiye cyane ndagushimiye Anibal ku bw'aya mahirwe wampaye yo kubatashya.